Yewe, waba unkurikiye uri mu kazi, umenye ko Uwiteka yemeye guhendahendwa. Waba unkurikiye uri mu rugo, umenye ko Imana yemeye guhendahendwa. Yewe, waba uri no mu modoka, aho waba uri hose, menya ngo isaha yawe yageze. Ntabwo izongera kumokera mu rubyaro rwawe, ntabwo izongera kumokera mu buzima bwawe. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo: "Humura, humura, dore biremwe nonaha, si ibya kera," kugira ngo utavuga uti: "Nari mbizi." Abahagari n'abandi bari bari kumwe nabo batakambira Uwiteka ngo: "Imana yacu yemera guhendahendwa." Amina, haleluya. Ari hafi yawe. Latalasi contre reve sansine montagne lelemando tutangize devo. N'Uwiteka, oya, n'Uwiteka ujya uhindura ama ha. Amazina ni Migisha Emmanuel, mudatinya ku rugamba, abakora kumenya ko Kristo adutuma, umwanzi wa Satani, umukunzi w'umusaraba. Nongeye kwishimira gusangira namwe ijambo ry'Imana. Reka ubwiza bw'Imana rero bubane namwe mwese. Tudatinze, reka dusenge Imana, ubundi dutangire kuganira ku ijambo ry'Imana. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kubw'uburinzi bwawe, ndetse turagushimye kubw'ubuntu bwawe. Reka ubwiza bwe bugaragare muri iri jambo. Reka Data witamurure icyo tubanje guheza ni ibitavuga Imana mu izina rya Yesu Kristo, imigambi y'abazimu, imigambi y'abadayimoni, mu izina rya Yesu Kristo. Reka ubwiza bwe bukayangane, reka icyubahiro cyawe gikayangane. Twirukanye kirogoya iyo ari yo yose mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo Data Kristo, duhamagaye ubutatu butagatifu, Imana Umwana ndetse na Mwuka Wera. Reka baganze muri iri teraniro, reka baganze hano Kristo. Ngaho Data, turakwemereye, turakwinginze Kristo. Reka Data witamurure, reka Data wikorere, reka Data uhindure, kandi Data wikorere. Erega uri Imana ikomeye, erega uri Imana ihambaye, uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana itajya idutererana. Data Kristo, tuguhaye karibu, ngaho nuganze mu izina rya Yesu wakoze Yesu Nazareti. Amena, amina, haleluya, amina, haleluya. Nanjye nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana abane namwe. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Rero nahaye umutwe w'amagambo cyangwa se insanganyamatsiko y'uyu munsi, ijambo tugiye kuganiraho, Imana yambwiye ngo nze mbabwire, cyangwa se ijambo Imana imbwiye ngo nkubwire muri kano kanya. Amina, haleluya, amina, haleluya. Nkuzaniye ijambo rivuga gutya ngo: "Nubwo ubona byararenze inkombe, ntabwo byigeze birenga ijambo. Nubwo ubona byarenze inkombe, ntabwo byigeze birenga ijambo, ijambo wavuganye n'Imana." Amina, haleluya. Hari ibyo ubona byarenze inkombe, hari ibyo ubona byarangiye, hari ibyo ubona bitagishobotse ku buzima bwawe, ariko ndagira ngo utangarize: humura, hari Imana yavuganye nawe. Humura, hari Imana ibigenza neza. Humura, hari Imana ijya yitamurura. Humura, hari Imana igikora. Humura, hari Imana igivuga. Amina, haleluya. Tubanze turirimbe indirimbo ya 424. Turaririmba wenda ibitero bitatu byonyine, ya 424 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, nihagira ikibasha kumara umubabaro, ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro, ntazibagirwa ukundi. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha ni umutwaro wamvuye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Amina, haleluya. Uyu muririmbyi ari kumfasha cyane, uyu muririmbyi ari kunyubaka, yuzuye Umwuka Wera. Aririmba ngo iri ni itangiriro ngo ry'umunezero wanjye. Amina, haleluya. Ngo aha niho, haleluya, amina, haleluya, ngo kugeza ubwo nageze ngo ahantu heza cyane hangiriye umumaro ntazibagirwa ukundi, kugeza ubwo nageze mu nzu y'Uwiteka, kugeza ubwo nageze aho bavuga Imana, kugeza ubwo nageze aho mbohokera, kugeza ubwo nageze, haleluya, amina, haleluya, ngo kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, kugeza ubwo nageze aho nganira n'Imana, kugeza ubwo nageze kuri Kirisito, kugeza ubwo nageze aho hantu, haleluya, kugeza ubwo nageze. Uyu muririmbyi yuzuye Umwuka Wera aririmba iyi ndirimbo ku gitero cyayo cya gatatu ngo iri ni itangiriro ngo ry'umunezero wanjye, ngo aha niho umutwaro ngo wamviriye ku mugongo. Haleluya. Iri ni itangiriro, itangiriro ryo kunezerwa, itangiriro ryo kubohoka, itangiriro ryo kuzuzwa. Ngo iri ni itangiriro, itangiriro ryo kumererwa neza. Haleluya. Iri ni itangiriro, iri ni itangiriro ryo kuganira n'Imana, iri ni itangiriro ryo kongera kubakwa, iri ni itangiriro ryo kongera kunezerwa. Iri ni itangiriro, iri ni itangiriro. Arangije yuzura Umwuka Wera, araririmba ngo iri ni itangiriro, ngo iri ni itangiriro ngo ry'umunezero wanjye. Amina, haleluya, amina, haleluya. Ngo iri ni itangiriro, iri ni itangiriro. Ndajya nkubwire mwene data wowe uneze amatwi, iri ni itangiriro ryo kunezerwa, iri ni itangiriro ryo kubohoka, iri ni itangiriro ryo kuzuzwa, iri ni itangiriro ryo kongera kunezerwa Imana, iri ni itangiriro. Amina, haleluya, amina, haleluya. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro ntazibagirwa ukundi, ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Iri ni tangiriro ry'umunezero wanjye, aha ni umutwaro wamvuye ku mugongo. Iri ni tangiriro ry'umunezero wanjye, aha ni umutwaro wavuye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Amina, haleluya. Reka twihuse dusome ijambo ry'Imana turi bwasange mu gitabo cya kabiri Mose yanditse, ubwo ni igitabo cyo Kuva, ibice byaho ni igice cya 11, turasoma umurongo waho wa 7. Aravuga ngo: ariko mu Bisiraheli nta n'umwe imbwa izamokera mu bantu cyangwa mu matungo, kugira ngo mumenye ko Uwiteka yatandukanyije Abanyegiputa n'Abisiraheli. Amen, haleluya. Reka twongere dusubiremo mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 11, umurongo waho wa 7, ngo: ariko mu Bisiraheli nta n'umwe imbwa izamokera mu bantu cyangwa mu matungo, kugira ngo mumenye. Umenye ko Uwiteka yatandukanyije Abanyegiputa n'Abisiraheli. Twihuse, reka twongere dusome mu Ngoma za Mbere, mu gitabo cy'Ingoma za Mbere. Turasoma ibice byaho bitanu, umurongo waho wa 20. Kadusome mu izina rya Yesu. Bakirwana nabo baratabarwa, Abahagari n'abari kumwe nabo bose batabwa mu maboko y'Abarubeni n'Abagadi n'Abamanase, kuko batakambiye Imana muri iyo ntambara, ikemera guhendahendwa. Amen, haleluya. Ndashaka ko tuganira kuri aya magambo y'Uwiteka, niyo Imana ishyize ku mutima ngo abe ariyo mwuzanira muri kano kanya. Dusomye mu Ngoma za Mbere, ibice byaho ni bitanu, umurongo waho wa 20, ngo bakirwana nabo baratabarwa. Haleluya. Ngo bakirwana nabo baratabarwa, Abahagari n'abandi bari kumwe nabo batakambira Uwiteka, ngo Imana yacu yemera guhendahendwa. Amina, haleluya. Ndagira ngo utangaze ngo ni Imana ijya yemera guhendahendwa, ni Imana ijya yemera guteretwa, ni Imana ijya yemera kumva abayitakamiye, ni Imana ijya yemera guhindura dosiye, ni Imana ijya yemera guhindura. Haleluya. Ngo bakirwana nabo baratabarwa, bagihamagara Kristo, bakimwinginga, ngo Imana yumva gusenga kwabo, ngo yemera kubatabara muri iyo ntambara, yemera kubatabara muri icyo kigeragezo, yemera kubatabara muri ubwo burwayi, yemera kubatabara muri ibyo bibarushya, yemera kubatabara. Bakirwana nabo, ngo Uwiteka Imana yumva gusenga kwabo, ngo arangije arabatabara. Amina, haleluya. Nawe Imana yagutabara, nawe Imana yakurengera, nawe Imana yaguhindura ubuzima. Upfa kuyiringira, upfa kuyitereta, upfa kuyemerera. Haleluya. Imana yo mu ijuru ikakugirira neza. Ngo yemera guhendahendwa, yemera guhendahendwa. Ni Imana ijya yemera guhendahendwa, kandi ni Imana ibikorana imbabazi. Ngo yiteguye ko bose bayigaruka. Haleluya. Yiteguye ko bose bayigarukira. Ni Imana itajya ibeshya, ni Imana itajya ikoza isoni, ni Imana itajya isuzuguza abayitakamiye, abayiringiye, ni Imana itajya ibareka. Haleluya. Upfa kwemerera Kristo, upfa kumwegera, upfa kumutakambira, upfa kumwiringira, nawe arakugirira neza. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ntago yakureka, ntago yakureka, ntago yagusiga. Ijambo ryatubwiye ngo bakirwana nabo. Katwongere dusomere ijambo, wongere uryumve neza, wumve icyo Imana ivuganye nawe muri kano kanya. Ahari waba uri kwa muganga, uhumura, Imana igiye kumva gusenga kwawe. Ahari waba uri mu nzu y'imbohe, uhumura, Imana igiye kumva gusenga kwawe. Ahari waba ufite ibigeragezo bitandukanye, ariko humura, n'Imana irinda isezerano ryayo ibihe n'ibihe kugeza bisohoye. Haleluya. Ni Imana yihagije, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana iseruka, ni Imana ratalasi contraire leleza nsomemando, ni Imana ihindura, ni Imana ihindura amateka, abantu nabo bagahindura amagambo. Oya, ni Imana itajya igusiga mu kazitiro, ni Imana itajya igusiga ku rugamba. Oya, ni Imana itajya igenda urugamba rutarangiye. Oya, ntabwo ijya idutererana, ntabwo ijya idusiga mu makuba, ntabwo ijya idusiga mu bigeragezo. Nubwo tuba tutayibona, ariko iba iri hafi yacu. Iyo bitahaba twakabaye twarapfuye, twakabaye twarashize, wakabaye waraguye mu kigeragezo. Ariko humura, humura, arahari. Humura, Kristo arahari. Humura, Kristo arahari, ari hafi yawe. Latalasi contre reve sansine montagne lelemando tutangize devo. N'Uwiteka, oya, n'Uwiteka ujya uhindura. Ha, ujye uhindura amagambo revekire sanse n'Uwiteka, ujye uhindura dosiye n'Uwiteka, n'Uwiteka. Umva, n'Uwiteka ujya wumva guhendahendwa, n'Uwiteka ujya ubasha guhindura, n'Uwiteka ujya ubasha kwigaragaza, n'Uwiteka ujya ubasha kuturengera, n'Uwiteka ujya ubasha gukiza ibirema, ye n'Uwiteka ujya ubasha kwitamurura. Talalangire antikerevesise ne kontaye. Amina, haleluya, amina, haleluya. Hoya, humura, n'ibyawe warabishoboye. Humura, icyangombwa waje kumenya neza ko yemeye guhendahendwa. Uwiteka yemeye guhendahendwa muri kano kanya. Amina, haleluya, amina, haleluya. Twongeye twasomye ijambo mu gitabo cyo Kuva, ibice byaho 11, umurongo waho wa 7, ngo: "Ariko mu Bisirayeli ngo nta n'umwe imbwa izongera kumokera," ngo kugira ngo bamenye ko, haleluya, ngo batandukanye. Ndamuzana ijambo rivuga ngo: humura, nta mbwa izongera kumokera mu rugo rwawe, nta mbwa izongera kumokera mu rubyaro rwawe, nta mbwa izongera kumokera mu kazi kawe. Nimvuga imbwa, wumva ikigeragezo, haleluya, wumva ikikugoye, wumva ikikuruhije, wumva ikikunanije, wumva gitumye umutima wawe, haleluya, ahari wari umaranye ikigaragaza imyaka myinshi. Ndajya ngutangarize ngo: humura, mu ijuru hari Imana ibohora. Humura, mu ijuru hari Imana yitamurura. Humura, mu ijuru hari Imana igitanga urubyaro. Abapfumu bakubeshya, abakonikoni bakubeshya, ariko Imana yo yonyine ntabwo ijya ibeshya. Ntabwo ari Imana ibeshya, ntabwo ari Imana y'inyabinyoma, ntabwo ari Imana y'uburiganya. Ni Imana irinda isezerano, irinda ijambo ryayo, ngo ibihe n'ibihe, ngo kugeza risohoye. Haleluya! Nta mbwa izongera kumokera mu rugo rwawe, nta mbwa izongera kumokera mu rubyaro rwawe, nta mbwa izongera kumokera mu buzima bwawe. Nkuzana ijambo rivuga ngo: humura, humura, dore biremwe nonaha, si ibya kera, kugira ngo utavuga uti: "Nari mbizi." Hoya, biremwe nonaha, Imana ibiremye nonaha, ha, Imana ibiremye nonaha kandi ibikubiseho kashi. Ha, haleluya, ibikubiseho kashi, kashi yitwa amaraso. Bipfa gusa kuba byaravuzwe na Nyir'ijuru, bipfa gusa kuba byavuzwe n'Uwiteka. Amina, haleluya, amina, haleluya. Yarangiza ikabikomeresha wino cyangwa se igateraho kashi bita amaraso. Amina, haleluya. Igashyiraho kashi, kashi bita amaraso, amaraso ya Yesu, kashi y'agaciro. Amina, haleluya. Bipfa gusa kuba byavuzwe na Nyir'ijambo. Amina, haleluya. Nubwo ubona byarenze inkombe, ntabwo byarenze ijambo. Nubwo n'ibigeragezo byarenze inkombe ku buzima bwawe, ntabwo byarenze icyo Imana igushakaho. Nubwo ubona byarenze inkombe mu kazi, ntabwo byarenze icyo Imana yaguhamagariye. Ye, nubwo ubona byarenze inkombe, ntabwo byigeze birenga icyo Imana yavuganye nawe. Nubwo ubona byarenze inkombe, nubwo ubona byarenze inkombe mu rugo, nubwo ubona byarenze inkombe mu kazi, nubwo ubona byarenze inkombe mu bucuruzi, nubwo ubona leta lansangi reve si contre nemingi yamando tutayangize devu repere si kontangize nemu, nubwo byarenze inkombe, nubwo igisuzuguriro ubona cyarenze inkombe, uma, ntabwo cyarenze ijambo, ntabwo cyarenze ijambo, ijambo Imana yavuganye nawe, ijambo Imana yakuvuzeho. Mwuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo: humura, Uwiteka arahari, kandi humura, yemeye guhendahendwa, yemeye guhendahendwa. Yewe, waba umurikiye uri mu kazi, umenye ko Uwiteka yemeye guhendahendwa. Waba umurikiye uri mu rugo, umenye ko Imana yemeye guhendahendwa. Yewe, waba uri no mu modoka, aho waba uri hose, menya ngo isaha yawe yageze, isaha yo gutabarwa, isaha yo gusubizwa, isaha. Sinitaye ku gihe umaranye ikibazo, sinitaye ku gihe umaranye ikigeragezo, ahari n'imyaka myinshi, ariko muri kano kanya Imana yemeye guhendahendwa, yemeye guhendahendwa ku bwawe, yemeye guhendahendwa ku bwawe, yemeye guhendahendwa. Humura. Lemenge ya sinevwa antaka ya zineve bosi konta lele sanse ne montaye revekire de. Reconnaissance. Ni Imana, ni Imana, ni Imana, ni Imana itajya idusiga, ni Imana itajya idusiga ku rugamba, ni Imana itajya idusiga mu makuba, ni Imana itajya idusiga mu bigeragezo, ni Imana itajya idusiga, itajya idusiga mu butayu. Hoya, ni Imana itajya idusiga ku musozi. Hoya, ni Imana itajya idusiga hamwe byakomeye, hamwe byamaze kurenga inkombe. Ntabwo ijya idusiga, ntabwo ijya idutererana, ntabwo ijya itureka. Iravuga ati: "Mwana wanjye, humura, ndagukomeje, nkufashe ukuboko kwawe kw'iburyo. Humura, ufashwe n'Uwiteka. Humura, humura." Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Wowe ufite ikintu kikuremereye, wowe ufite ikikugoye, wizere Imana, uze gupfukama ahantu uri, dusenga Imana, ubwire Imana ati: "Imana, nanjye namaze kumenya neza ko uyu munsi wemeye guhendahendwa, namaze kumenya neza ko wemeye kwitamurura, namaze kumenya neza yuko ibyanjye nubwo byarenze inkombe bitigeze birenga ijambo, kandi upfa gusa ko harateyeho kashe, kashe yitwa amaraso, amaraso ya Yesu Kirisito." Amina, haleluya. Uhumura, Imana yo mu ijuru irakugirira neza. Uhumura, Imana yo mu ijuru ije kukurengera. Uhumura, Imana yo mu ijuru ize kwitamurura. Uhumura, Imana yo mu ijuru ije guhindura dosiye, ije guhindura dosiye. Gira icyo urema. Tugiye gusenga Imana. Ugira icyo urema, ugira icyo urema mu mutima, ugira icyo urema, ugira icyo urema, ugira icyo urema, ubwiza bw'Imana bukayanga. Reka dusenge. Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Namaze kumenya neza ko wemeye guhendahendwa, wemeye guhendahendwa, wemeye guhendahendwa, wemeye guhendahendwa. Ijambo ryawe rirambwira ngo bakirwana nabo ngo baratabarwa, ngo inyenyeri mu ngendo zabo ngo zirahagarara. Iyo umanutse gutabara hari ibihagarara, iyo umanutse gutabara hari ibiceceka, iyo umanutse reta la saleme kirevesanse rita yangire bomando jezi tutaya kirevoya ire de sansine motaya reke yazinevoya antaka yazinemo reteze vesikotere rirevo asekotaya. Reka witamure Kristo, reka wikorere. Senge buri umwe wese, Data, ufite ikibazo ku mutima aho ari hose, reka wigaragaze ku buzima bwe. Reka Data Kristo wemere guhendahendwa ku bwe, wemere kwingingwa ku bwe. Hari abamaze igihe barabuze urubyaro, hari abamaze igihe bararwaye amaguru, mu izina rya Yesu Kristo. Hari abarwaye indwara zitandukanye, turi mu butware bwawe, turi mu bushobozi bwawe, abo turabingingiye, abo turabingingiye. Reka witamurure, reka wikorere. Repele sanginevo asekentredemo irevesansinemota rakire devesanse niyangize devo atrerevoya azene kutaya devo ansasinemoterebo rakiyesenevo rekunene sanse. Reka witamure Kristo, reka wikorere, reka wihindurire, reka babone ineza yawe, reka ibibarwanya, reka ibibaruhije bicike bigikuba mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, izina ribohora, izina rihindura, izina rikomeye. Nta wundi twiringiye Papa, nta wundi duhamagaye uretse wowe Kristo. Reka witamurure, reka wikorere. He rina saningiye votangize nemo antakire zenevo ire contact retezenemo antakire vosanse redekia zanini mando Joseph ikire voasine motaya. Reka witamurure rwose, reka wikorere, reka Data ya Kristo bagushime bavuga kugira neza, reka bari babuze utuzu tubahe, reka bari barwaye bakire. Ye Data Kristo, abari barabuze urubyaro reka urubahe. Iwe Data Kristo, abari baremerewe mu mitima reka bongere kubohoka, abari bafite ibigeragezo bitandukanye reka witamure ku buzima bwabo. Ngaho Data, reka ubarengere, ubwiza bwawe bugaragare ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu wakoze Kristo Nazareti, amen. Imana ngwije ibahe umugisha, kandi ubwiza bw'Imana bukomeze barangweho. Upfa gusa ko ufite kwizera. Nakubwiye ngo aho uri hose upfukame, usenge Imana, ubwire Imana mu mutima, ubwire ati: "Data, hari ikigeragezo ndambiwe." Hari ikigeragezo ndambiwe. Ndajya ngutangarize ngo humura. Ubu ni ubuhanuzi Uwiteka yarameye ngo nkubwire ngo nubwo byarenze inkombe, ntabwo byarenze ijambo. Nubwo byarenze, nubwo ubona byarenze, humura, humura, hari amahirwe ya kabiri. Humura, Kristo agufitiye ibambe. Humura, humura, wari urwaye pararize, humura, mu ijuru hari Imana ikiza. Imana amahoro ibahe umugisha, amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, murakoze, Imana ibahe umugisha.